Ariko grand frère arahaha koko. Mana yanjye, yarakoze kunkura mu cyaro. Ngiye kujya ndya nk'uwo batumwe bya bijumba byo mu cyaro, aho i Kigali ngo banywa n'amata, ngo n'amazi n'icyayi. Ndebe. Aha, amata. Ako banywa n'icyayi na fanta. Ibyo bintu byanyu, njye nsubira mu cyaro. Mu cyaro nirirwaga ndyagaguzwa intuza ntamenya. Hano naho harimo n'amazi. Umva rero, wa mata we, nawe wa mazi we, nawe wa fanta we, nawe wa cyayi we, nawe wakiwe, ndabinywa, ndabinywa nacisha mu mazuru, nacisha mu matwi, bya bijumba byo mu cyaro kwa heri. Yewe, ngo nsubira mu cyaro. Yes, kabisa we. Ndanywa n'amata. Kari ibiteza. Eh. Reka nigiriye mu rugo. Ndabona nazi ibyo ari byo. Eh. Nta kibazo, turavugana. Sinabwiye ko mu rugo ari petit frère, nta kibazo. Ese shabi. Kari mukubye. O shabi. Ni byiza, grand frère. Eh. Mm. Mu kanya wabaga mbwira ngo iki? Nyine nari ndi kubwira ngo ntabwo hari ibindi byo Reba hano, guteka. reba hano mu maso yanjye. Nari wari kumbwira ngo iki? Nari ndi kukubwira ngo nta byo guteka byari bihari. Mwese ibi bikuye. Ese utu turyo tubiri natwo twari kutubara mu biryo dufite muri uru rugo? Ibyo bindi se? None se amata ni ibiryo? Uguha amafaranga ukayajyana mu bindi bintu, ibyo ni ibiki ufite aho ngaho? Ko noneho mujye munyumvira. Ubu se Duhamagare randire bataza dusobanurira ibyanga. Arabidusobanura Kandi se? Randi badaba mu masafuriya. I Kigali urahazi? I Kigali ndahazi. Ibintu Bararya. byose i Kigali ni imibare. Munsi mwumva wankuye mu cyaro, uzi kujya kunshyira kuri régime. Ngiye kohereza mu rugo. Kugerayo? Ngiye kuba uretse gato. Kugerayo? Ngiye kohereza mu rugo. Ndajya mu rugo kumara iki? Okay. I Kigali barya umuceri, banywa fanta, bakora iki, banywa n'amata, banywa n'icyayi. Grand frère, ese ko ndi kujya mbona ibiryo nta nyama ziriho? Ntabwo i Kigali barya n'inyama? Oya, inyama zarahenze muri iyi minsi, ntabwo ziri kuboneka. None naje i Hari Kigali we ntabwo tukemerewe kurya inyama ariko. Naje i Kigali kumara iki? Iwacu kwirirwa turya ibijumba, none naje i Kigali kumara iki? None mu rugo twaryaga inyama kuri w'inoheri, wemerewe kurya inyama wowe? Twageze i Kigali, wanzanye i Kigali tuvuganye ngo iki? Ntiwari uzi ko nzajya ndya inyama, nkanywa n'amata na fanta n'icyayi n'igikoma? Ejo nagushakiye akazi karakunanira. None se naje gukora muri Kigali ngiye ko naje kuba kwa mukuru wanjye? Nk'uyu nguyu na nkoka. Ngaho mujye munyumvira. Buriya ni kuri agahinda kaza. Njye ntabwo uzambwira ngo wanzanye i Kigali ngo nzajya nirirwa nicwa n'inzara. Kandi umva nkubwire mwana, ibyo bintu i Kigali ntabwo bibaho. Iyo utinyuka nkawe, reba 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 ako si akawunga. Ibyo bishyimbo babyita mituyu i Kigali, ko babyita uko ubizi mituyu si yo mu Rwanda, nako muri MTN. Iyi ni na pack. Ubonye na pack ubu. None wanzanye ngo nzajya mara iki, nkora iki? Naguhaye 5000 ntuhashye, dore wiguriye amaji, dore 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 amaji, dore we dore Ariko amazi, nawe dore amazi. Ikiro n'igice cy'akawunga ntawe biduhaza. Ubwo aka nari kukabara mu biryo twari dufite. Umeze neza ariko? Mwari muri aha ahubwo. Reba hano ahubwo. Hanze ndaje ndebe. Uzi ikintu ugiye gukorera? Taha. Ndi butazi njye. Taha. Mama wanjye wamubwiye ko unzanye i Kigali ngo tubane. Turwane. Umbwira ngo ntabwo uza. Nyine turwane. Ngaho mujye munyumvira bake, turwane nabi. Turwane. Taha, ndavuze ngo taha. Ngiye guhamagara landlord aze hano. Taha. Maze landlord yaraza kureba ko nariye ibyo birandeba. Yenda ntabwo nayishobora. Wanzanye iyo uzi yuko mba mu masengesho se? Nawe ngwino, ntabwo nayishobora. Grand frère, mbabarira uze kugura inyama nimugoroba, turye inyama, umenye ko turi i Kigali. Yenda Si sinayishobora. wowe wanzanye i Kigali? Taha. Mu cyaro twajyaga inyama z'isunguru n'inkwavu. Rero wowe jya ugura inyama z'intare n'imbogo aho uzabikora, n'inka simbizi, ariko turi i Kigali. Jya ugura inyama nirire. Ndavuze ngo jya vuba utahe. Njyewe ngo Ntabwo ibintu ntazabishobora. Njyewe ngo nawe njye mu cyaro. Umva mbwira impamvu ibintu nabishobora. Ntabwo nabishobora. Mumpe amafaranga y'itike nawe, ahubwo mbanze nigurire mo akantu. Njya ku manywa gusa, nijoro nkaburara. Ese nimba uri mu masengesho urabindenganyiriza? Si ibintu bikiwe guhamagara mubyeyi w'umu landlord aho ngaho. Landlord se ashinzwe amasafu yawe muri uru rugo? Oya, kuko azi ko twabanaga, amenye ko ugiye. Hari inzu mwishyura se ubundi ku buryo ubimumenyesha hamwe no ku mazi? Si cya gikoma Amani. cya gikoma cyashize. Ufite gahunda, ariko uranywa amazi, unywa amata, unywe jus, unywe Fanta, amayinada. Wowe ntabwo ureba nk'iyo nda, iyo Si nda. wowe ntabwo wajya ureka ngo umuntu yirire. Wanzanye i Kigali uzi ko nzajya mbwirirwa mu rugo. Urabizi, turya umuceri rimwe na rimwe, akawunga ko iyo tukabonye ni kabiri mu kwezi. None warangiza nawe ngo ntabwo ngo nzajya ndi dore itabaye no kuguhamagara. Uyu ni umushuti wanjye dukorana. Mubwira yuko nyine ugiye gutanga umuhaho duhahe turye. None se tubigenze gute? Cyangwa unyice nyine, ubwo ntakunda, ariko Nanjye ntabwo nicana. Rero reka kubwira nirebe. Landlord aza adufashe, man, uva aho ngaho. Landlord ari kuza kudufasha, ni umuryango watunaniye kuwufunga. Njye nzajya niyishyurira. Uzanyishyurira inzu se? Nta nzu nigeze nkodesha i Kigali, ariko nta nzu nigeze nkodesha. Ese yemwe ba, ko numva muri muvuga maremare? Shama, nawe rero reka ngusobanurire. Ni ibiki Reka bituma muri reka mu ngusobanurire rero ibintu byabaye. Ni ibiki se? Ngahegera aha ngaha rero. Eh? Wicara aha ngaha tubigusobanurire. Numva muri mu by'ibiryo. Icara aha ngaha. Oya, gera hino, gera hino. Oya, ntacyo ndumva. Oya, icara aha ngaha. Ndumva nta kibazo. Wakwicara aha ngaha, mubyeyi. Aha. Umuhungu namuvanye mu rugo akirangiza segonderi, ajyanye ibintu i Kigali. Ese mwa, uriya mwana ko arya nk'uwakurikiye? Ah, umva se. Araterera turamusi. Reba umuntu utinyuka agafata teremusi agashyira ku munwa. Eh? Niyo ni gatiki. Iyi ni Fanta nyweye. Ariya ni amata, iriya ni inshyushyu. Ese ntabwo mwajya mureka ngo umuntu yirire mu mahoro? Ngahe rire. Wanzanye i Kigali uzi ko ntazarya. Tuza. None se ubu ntari Tuza. bugware? None se umva ikibazo njyewe mfite. Tuza. Yankuye mu buretse. Reka mbwire. Mureke nirire. Ehe. Yankuye iwacu mu cyaro, araza abwira mama ati: "Ntume petit frère, nzajya mugaburira, nzajya mwitaho, mu nyine ibintu byose mwiteho." Uburyo nakwitaho. None ngiye utu turyo tubiri, ubwo ngubwo ngo naciye nk'icebe, ngo amabere y'inka nayaciye ngo None se nayacanze. ubundi ye mwana, ntagaye na mukuru wawe, umuntu ayitereka icyayi, akitereka amata, akitereka amazi, ngizo Fanta, ubwo ibyo ntabwo uzarwara. Ngo ni umunyamugi. Iyegereze mituweli rero, murabe mufite mituweli. Mituweli yo kuvuza iki? Ikintu ushaka kubwira rero, buriya waradufashije duha inzu. Reka tugire ikintu udufasha muri wowe. Uyu muhungu wanyemereye agataha. None se arataha uvuga, ubwira iwabo ko atashye ate kandi waramuzi? Oya, ndaza kuvugisha mu kici mubwira. Ndababwira ko umaze iminsi undaza hanze. Nta Reka kibazo. rero mugire inama, aho kugira ngo mushwane muri abavandimwe, urumva? Oya, none se Oya, mureke. Uko ubizi, njyewe muraza. Oya. Muraza hanze. Hanze nkabanza mbwirira. Njyewe muraza hanze. Nunjyana mu cyaro ndavuga ko wanjyanye hanze. Uko ubizi, njyewe muraza hanze. Nunjyana ndavuga ko wandazaga hanze. Oya, musi. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? None se utu turyo tubiri ndiye ni ibindi Ibi bintu? ni ibiki? Uyu muhungu ndashaka kumwiruka. Ngaho bikure mu ntu bisubizeho rero, ubwo ntabwo njya mu cyaro, ndaguma mu mujyi. Iki ni igiki? Ntabwo nzava mw'uyu mujyi, mbabarira garafure. Mwokagira Imana mwaba. None se Ntabwo unsebya we, ntabwo unsebya. Uretse nyine. Mubaze iki se? Njyewe nunyirukana Wambaye iyi teremusi mutayimena da. Nunyirukana ndavuga yuko wandazaga hanze. Noneho reka Cyangwa ureke njye nguma Kuva hano. navuka ni ubwa mbere mbonye umuntu Ate- yego Ariko nanjye ufata ko teremusi. byabiranga. Ese ngwere. Oya, uretse nkwereke. Oya, Icara. Ba wicaye, icara nkubwire, icara nkubwire. Umuntu ufata teremusi, ni ubwa mbere mbonye umuntu ufata teremusi agashyira ku munwa. Ese buriya irashyushya, irahinda umuriro, ariko reka mugi Oya, da. Ubwo teremusi ugashyira ku munwa. Ariko reka mubwire, reka mfa harya ngo rijye uriba rijye. Umva jyu, umva nkubwire, umva uyu mwana se yarumva mubwira kuva Kigali. Uretse nkubwire, ego Yesu, uretse nyine mubwire, reka nkubwire uko tubigenza. Uyu mwana. Ariko rero mfite ikibazo, nubwo ndimo mbagira inama, yewe mwana, sigaho utazashya. Mureke. Umuntu arajya agira ngo ajye mu mugore ku munwa. Oya, reka Nimba uri utazashya. nyir'ibyondo, uri nyir'ibyondo wa teremusi Oya, n'amasafuriya ntabwo ari iyo n'amasahani. mpamvu, wa mwana we. Kandi ujya ucisha make, abantu bakugira inama. Aho ngiye. Ukaba wasutse mu gikombe se? Kuva wabaho ndimo urabona isoma teremusi. Birakonje se? Tunywa icyayi gikonje se? Teremusi yacu. Ariko ye mwana wanyu, ubundi mwaryaga? Oya, turarya iwacu, turarya. Gusa ariko iyi menyero. Biriya bijumba byo mu cyaro nibyo ari gushaka kunsubiza. Aha niko ubwiye. Se babanza nkajya Yavuze. Reka banze arangize. Oya, no. Ntaha mvuga ko wandazaga hanze. Nta kibazo. Yes. Kandi ndataha. Taha, niko mvuze. Ko nahoze ngira ngo si fanta. Ntuzongere kugira ngo mu nzu yawe rero buriya tubamo turi babiri. Ndababona. Mbamo ndi umwe. Basi wambabariye nka Oya, mureka, azabirya bihage. No. Azabirya bihage, ariko Ariko reka ngusobanurire. Ejo bundi azaba Dore akawunga miro. Nta kibazo. Ibishyimbo miro. N'umuceri ahubwo rugeretse. Umuca. N'umuceri. Noneho Oya, reba umuntu reka- urya akawunga akayinywesha amazi. Akayirisha Basi n'umuceri. reka njye dukeya nyine, ubundi bwo Oya, reka ngende mu mubwire. cyaro. Uyu mwana njye uko mubona asa n'utaryaga, azarya bihaga. Ni ukuri Bihege. mubyeyi, twarya ibijumba byonyine gusa. Iri ku buryo Ndavuze uzajya ngo ku buryo uzajya urya ibiryo uzajya uteka bihure n'ababi byarabihaze. Wa mubyeyi, Byarabihaze. Mureke. Ngiye Urabona bya kwimenya. muwaryaga. Umva ngusobanurire. Urabona iwabo yarya. Kandi ari mu rugo uyu None ni se murumuna wanjye muri rero. uru rugo ariko hari inzara. Ndavuze ngo natahe. Nyamara urebye neza wabona Se ko yaranagwingiye. muburanira? Wabona yaragwingiye. Umuntu urya gutya nareka ngaho Aragwingira we. Ye. Fanta miro, amata miro. Ariko nanjye urantunga. Jus miro. Uyu mwana ntiyaryaga, reka ahubwo hawe utihahishije, hawe utihahishije. Byaruta nkashaka Umwana ashira byaruta inzara. nkashaka umugore. Oya, reka umwana arya ashira inzara, ejo azaba umuha ibiryo anakubwira ati sindi burya. Urabona umwana yaragwingiye, Genda yarapfuye. uzinge imyenda utahe Basi reka. kuko inda ufite Basi mbabarira. nta nubwo ari inda isanzwe. Reka manze, reka ntuze basi. Dore waje kumwondora. Ndakubwiye ngo haguruka. Nubwo ari mu rugo. Reba hano rimwe, reba hano. Basi waretse nkajya kuryama gato. Ndi mukuru wawe. Nibyuka ndajya Ndi kuryama. mukuru wawe. Rimwe, kabiri, Nuguma kumuvugisha gatatu. nuguma Se ntabwo nagiye wowe, ntabwo nagiye, wanyivoreye. Umva mubwire, nubwo ari iwanyu, urabona ese mufite abana benshi mu rugo iwanyu? Ari umururumba, nuko ataryaga ntabyo yabonaga, ushobora kuba yabaha. Najya mu rugo umukecuru amufashe nyina ngo Aramufasha iki se? Ubona ya kubiza imibare ya mwana Kigali ntabwo yize. Yararurumbye, Imibare ya yarashize. Kigali ntayizi. Oya, mureka, azabirya bihage. Ibiryo, fanta, amata, amazi, igikoma. Ewe, natereka reba umuntu tugiye teremusi akayisoma. Ariko reka turebe, birashyushye cyane. Reba, kirimo igikoma. Yesu we, uzi ko gishyushye? Aho kugira ngo asuke mu gikombe agira gutya ngo Yewe, pfundikira wowe kanyagwaho. Uyu mwana abantu ngo ariko kandi Uyu mwana ntabwo wimwirukana. Uyu mwana ntabwo namushobora. Abana n'abantu benshi, niyo mpamvu ubona afite umururumba. Mwihorere. Oya, Mwihorere. Nuko byanzuye, ndagusaba. Cyakoze nanjye arigiye. Mbese umeze ute? Ndaho. Rurahoze. Ndaho, ariko ndatunguwe, mbonye umwana ushyira teremusi ku munwa. Umva, biranyura, ariko mubabarire, mubabarire. Ejo bundi muzazembaho. Reka nguherekeze. Ejo bundi muzazebaho umuceri wo kurya, ariko mwihorere, w'imwiru. Oya, ndamwirukana. Oya, azabaho umuceri no kurya, nta kibazo, mwihorere. Ni umururumba, ashobora kuba yabanaga n'abantu benshi. Muri make urabona inzara yaramwishe Oya, ntabyo. Oya, mwihorere. Ni ukuri kw'Imana da.